twongeye kubasuza bakunzi ba Bigwi TV show. Tukaba tugarutse mu kiganiro Tujijuke. Dukomeje gukora ikiganiro cyacu Tujijuke ku bitekerezo bitandukanye. Muri aka kanya tukaba tugarutse mu kiganiro namba 2 Tujijuke. Umwe ni Kevin undi ni Ramazani turi kumwe nk'uko bisanzwe kuri Bigwi TV show. Ubushize ibyo twaganiriye uyu munsi turaganira ikiganiro nitujijuke. Muri mwebwe hari imfura irimo imfura wabona imfura mikoro ntuyizunguze uyifate hamwe kugira ngo ita sound itangirika. Muri mwe hari imfura irimo yego irimo njewe. Imfura bisobanuye iki? Imfura ngiye ukuntu umva imfura umwana w'imfura umwana w'imfura mu muryango bishatse kuvuga iki? Aba ari umwana mukuru mbega baba baribarutse bwa mbere yego. None se ikibazo cya kabiri umubyeyi w'umumama kuri wowe bisobanuye iki? Umubyeyi w'umumama kuri njye ewan bisobanuye byinshi cyane ntabwo nawe irondora mu magambo make kugira ngo utatugora abantu dushaje ntabwo tujya twumva ibintu birebire. Mu magambo make utatugoye umubyeyi w'umumama asobanuye iki kuri wowe? Umubyeyi w'umumama kuri njye ku bwanjye nshatse gusobanura ko navuga ko niyo mana yanjye ya kabiri. Niyo mana yawe ya kabiri? Yego. Imana yawe ya mbere se ni iyihe? Imana yanjye ya mbere niyo mu ijuru ariyo dusenga twese duhuriyeho. Wenda sinzi nimba ari twese ariko abenshi niyo twiyambaza. Mama se nawe uramusenga? Mama mpamvu uvuga ko ariyo mana yanjye ya kabiri ni uko mbega ari we wanyibarutse ari we wamfashe akanwita amezi 9 yose nkamushimira ntari ewan muteresa liyudi. Okay, mugenzi wawe nawe ngiye kumubaza iki kibazo. Mushiki wa papa muhamupfana iki? Mushiki wa papa mu Kinyarwanda mushiki wa papa ijambo rimwe ijambo bamwita nde ubundi? Mushiki wa papa muhamupfana iki? Abari masenge wanjye. Abari nyogosenge? Yego. Okay, iki ni kiganiro Tujijuke. Ikibazo kiragira kiti amen umwami kazi w'Ubwongereza yatanze afite imyaka ingahe? Subiza. Yatanze afite imyaka ingahe? Umwamikazi w'Ubwongereza yatanze afite imyaka 96. Uri shuwa ko iyo myaka ariyo yari afite? Yeah, I'm ready to show. Kevin, umwamikazi w'Ubwongereza yatanze ategetse imyaka ingahe? Yatanze amaze gutegeka imyaka 70. 70? Yego. Hari umukinnyi kuri match ya Man City iheruka yatsinze igitego cya gatatu, yagitsinze ku munota kangahe? Yagitsinze ku munota 70. Yitwa nde? Umwita Phil Foden. Sha ungana naso umwana wa murumuna wa papa wawe muhamupfana iki? Umwana wa murumuna wa papa wanjye yigereza mikoro. Mwana murumuna wa papa wanjye numva nanjye ari murumuna wanjye. Aramutse ari umukobwa? Aramutse ari umukobwa numva nanone ni mushiki wanjye. Wumva nanone ari mushiki wawe? Kuko papa we yavukana na papa kandi twese turi abana ba papa. None se yego umujyi wa Kigali ugizwe n'uturere tungahe? Umujyi wa Kigali ugizwe n'uturere tune. Akahe na kahe? Vuga tubiri na Ramazana avuge tubiri. Nimwe mwambwiye ko mwanyuze mu ishuri. Mu ishuri rero ntabwo mwahacaga nk'abaca muri ka kayira twanyuzemo. Iki ni ikiganiro Tujijuke. Ntabwo kigomba kuzamo iki? Ntabwo kigomba kuzamo iki? Ntabwo kigomba kuzamo iki? Indangare tudapfa. Uturere tubiri twawe? Uturere ni akarere ka Nyamirambo.
Arimo akarere ku Kanyarugenge mushiki wawe aramutse atewe inda itateganyijwe cyangwa itateguwe ni iki wakora nka musaza we cye nka musaza w'icyo mba numva nakora no kumurwanirira ishyaka akabona ubutabera bumukwiye mu buhe buryo kuko kumurwanirira ishyaka mu buhe buryo urabona ruko nababyeyi bananirwa akamukuraho amaboko akavuga uti nundi byose ni kimwe niwe wakuzamuye na ugomba kubyimenyera nanjye nka musaza we rero mbonye ibibazo arimo nago nge namutererana Ramazani ego mu gihe mushiki wawe ateye indi itateganyijwe cyangwa itateguwe wakora iki wamutererana cyangwa se wakora iki wowe muri make erega wakwigirana ibinde oje nago wamutererana nundi cyo giye abakiri mushiki wawe kuko nundi nago wamutererana sibyo nta n'icyo yagiyunditse kuri we mbega nuko mushaka ubutabera nyine tu ya sister wawe none se computer mwese murayizi computer yego computer mwese murayizi turayizi computer mu kinyarwanda ni iki computer mu kinyarwanda nje uko mbyumva uko byumva ange nibyo nshaka kuri njewe nabakurikiye bigu TV show nibyo nshaka ko numva computer mu kinyarwanda nuko ngo ni mu desobga ntago byize ntago byize ubundi computer njye uko nyumva ni gutya mbona umva ari kimashini kikoranabuhanga nyine mbega ni ikintu cy'ikimashini kirangwa kikoranabuhanga ewa kimubuhanga bw'abazungu nyine nkuko tubyumva ubwo ni mu kinyarwanda kuri ku gitube imashini ikoranabuhanga we mu kinyarwanda computer ni nyine na mudasobwa imwe mudasobwa kuri nje wowe ye ni imashini ikoranabuhanga ni imashini muri mwebwe yaruzi kuririmba kuririmba indirimbo zijyanye n'iki ntago twitaye ku ndirimbo uri buririmbe ndi buririmbe ntago tuzitaye ngo zijyanye n'iki cyo tureba uzi kuririmba mbona uko ugerageza oya niba ubizi iririmba amasegonda atatu yonyine arahagije dukeneye kumva ijwi ryawe kugira ngo tuzakujyane kwa element tukwizeye oya nje wundiye kumabwire mabwize ukuri mwaga wanjye ntago ari ukuririmba sibyo nago navuga ko ari umwuga sibyo umwuga wawe ni ukudoda inkweto oya nago navuga ko ari umwuga gusa navuga ko ari ubucuranzi ni ugucuranga ntago ari umwuga ni ikihe gikoresho cy'umuziki uzi gukoresha gitari gitari ndayizi kuki utazanye gitari koko ndayizi nuko wenda nta mushozi mfite bwo kugura nta mfite ariko nyine arawo mfite ngenda cyangwa kuvuga ngo urayizi nuko uyibona nyine ukavuga ati narayibonye wa oya oya si wangu ndayizi no kuyikoresha nabishobora cyane cyane ya bass okay acoustique yo ntago uzikuyikoresha acoustique nayo nagerageza ndayizi ariko ukunda bass bya gitari oya ungana n'ijwi rya gitari kabisa ndashaka mubazanye ibibazo bibiri kuri buri muntu ngiye ubu ngubu mikoro nayifunze nimwe mugiye kubazanya ibibazo mukora ikiganiro mbahaye iminota itanu ubanza ubundi ikintu nshaka kubaza ni kimwe ikintu nshaka kubaza ni kimwe unsubize ubyitayo minisitiri w'intebe muri iki gihugu yitwa nde amwita Edouard Ngirente uri sure ewa ndi sure cyane cyane icya kabiri kiragira ngo umwamikazi Elizabeth yiruka gutanga yavutse muri kangahe yavutse ikibazo kukigarukaho mu kanya sibyo uratsinzwe oya ntabwo nsinzwe ntabwo nsinzwe njye ndari gusa ubutekereza ikindi uri bumbaze sibyo cyangwa icyo kibazo njye ndakiguha mu kanya ngiye kuba nyisakinga mu mutwe wanjye ngiye uko byumva uko mbizi yavutse 1926 nawe wambaza noneho mubazi uriteguye se urumva ishyushye
ndashyushye nubwo hakonje ariko mbo ngiye cyanjye kwaza kirorosi cyane sibyo ubo wita Lionel Messi uramuzi ndamuzi afite Ballon d'Or zingahe Lionel Messi afite Ballon d'Or zirindwi urabihamya neza ubo wita Cristiano Ronaldo abo kunze CR7 afite Ballon d'Or zingahe Cristiano Ronaldo wita n'ukuntu mwemera n'ukuntu mwumva ewana ari cyabumare cyadanje afite 27 uranamufana cyane afite mupira nano byanditse mu gishinwa gutyo banamutse win CR7 hano niho wanse Cristiano Ronaldo uyu mutwe ni Ronaldo oya yiningirwa mutwe nakimba no kwirinda mugendana Okay nagarutse Eric Stave ndanga nari ngiye kwihengeka ahantu gakeya ariko ndagarutse iki ni kiganiro tujijuke kuri Bigwi TV show abasore turi kumwanga na abasore bafite ubwenge kandi bafite n'ubumenyi ndashaka mumbwire niye mpamvu muri iyi minsi iri gutera urubyiruko kwishora mu biyobyabwenge Keve yegereza mikoro umbwire ibintu bibiri byaba bituma urubyiruko ruri kwishora mu biyobyabwenge icya mbere bari kugendera kuri bakuru babo se banywa ibiyobyabwenge cyane bikomeye cyane urubyiruko ruri kwishora mu biyobyabwenge kubera bakuru babo icya kabiri ngo ni imyitwarire y'abanyamerika birengaje ko ari abanyafurika bagashaka kwitwara nk'abanyamerika Nasi ibyabwenge byose biva muri Amerika. Oya hari biva Kongo, hari biva muri Jamaica, ari ka kugero nk'urumogi urugero ahantu hose rurahera no mu Rwanda rurahera. Yego. Ntago kandi abana bavanga ngo bajye muri Amerika kugura urumogi. Kunywebwa. Eh. Kandi barukuramo umuti. Ako njya numva muvuga hari akajambo mujya mukoresha urubyiruko ngo nagati. Nagati urumogi nagati. Bajyabwa ngo ni ikinya. Ngo ni ikinya. Ngo ni ikinya. Bisobanuye ko umuntu warunyweye wa mukuri ryinyo utiri umutera ikinyi none se Ramazan ndakumva nsubiza icyo kibazo iki kibazo impamvu urubyiruko ruri kwishora mu biyobyabwenge cyane biyobyabwenge cyane mbu singiye sinabwo ngo wendango none bakuru bawo kuri nabakuru bawo bavutse bihari sibyo abutse bihari barabiyasanga urukumva ngiye kintu ndi kumva cyaba cyarabiteye wende urubyiruko urwo rungubu nyeka ko bavuga ngo ni ubustari sibyo kwa kugira ngo ngumuramo umustari ngo ni ngombwa ngo angaje hayi cyane ubustari ariko bibangiza ngiye ntabwo mbyumva oya bayigize umustari ngo kugira ngo ngiye hayi byatari cyane Gureshya sinzi kabisa ewan. Murumva ngo ni ubustari bya data. None se yego ikintu. Muri iyi minsi turi kumva abana benshi inkuru ziri kuvuga ku bana bari kwica ababyeyi babo. Ubona biri guterwa n'iki ko abana bari kwica ababyeyi babo. Ibaze nawe umubyeyi aragutwise amezi 9 akugiriye kubisara kwibarutse. Ariko maze kugira imyaka 20 uramwisha. Kintu kiri kubitera ni iki ngiki? Ni bya biyobyabwenge babafashe. Babafashe bikabongoza bikagenda nyine bikabongoza kwa byabo. Bisobanuye ko ntago wakwica umubyeyi wawe uta uri nomo. Ibyo ntago byashoboka. Ntago nakunwawe ni normal. Ngo ingufati wenda mu kuto akajwiga tubwenge. Ntabwo byaba ari byo ni ukuvuga ngo ingaruka n'ubundi turi kubona ni izo ngizo ni ibiyobyabwenge ni iki rero mwabwira urubyiruko rw'uyu munsi ngo dusezera twigendera icyo nabwira urubyiruko bagenzi banjye bose icyo nabasaba ni uko bava mu byo barimo bakafunga ibyo kunywa ibiyobyabwenge n'akeza karimo si ibyo kubashuka no kubashora mu bintu bidashobotse nibakura amaboko mu mufuka dukore cyangwa bakure amafuka mu muboko bakura amaboko mu mufuka waza dukore ewana akazi k'urubyiruko karahari n'amashuri arahari ndetse hari n'abacikiriza amashuri kwera ibiyobyabwenge umva ko bakuze iki ni ikiganiro tujijuke kuri Bigwi TV show
gusa imvura iratuvangiye Petero akorupye mu ijuru igihe kitaragera rwose amazi yakorupye muri sare yo mu ijuru yose aratumanukiye rwose abakurikiye Bigo TV show tubaye dukuyepye kuko amazi ava mu mukoro mu mukoropesho wa Petero araduteye